ano itunyibutsa ejo bundi hari umuhanzi waje hano mu Rwanda iyo ndirimbo waruvuze yitwa Buga Ewana ejo bundi yaje hano mu Rwanda ngira ngo Bruce Melody nawe yarahabaye kabisa ku kibuga cy'indege yari yazanye ndabyo abantu baramwihaye baravuga ati Bruce Melody noneho aduteje abantu icyamba dufite mu Rwanda ni gute koko kijyana ndabo gutyo gutya na gutya we karakantu warakabonye umva kare akantu bakabonye na nyina nahibereye ndeba neza nanye rero imana naje kureba cyo cyamamare umuntu w'umudije ndavuga ati reka ndebe ikintu cyari nanye ndeba aho bibera ndeba aho biherira uko biba bimeze umusaza wacu rero mana Melody koko mana yanjye asubrani yaduteje koko hari gare haragari mu Rwanda ariko umuntu ashaka gutera utambwe imbere ya Kiss Daniel ariko umuntu ashaka gutera utambwe ngo yambuke inyanja kandi utarambuka n'umugezi bya bindi bita umugezi mugihe wumva ko umugezi ni inyanja bitandukanye se wajya kwambuka inyanja utarambuka n'umugezi kwe byo byashoboka rero Bruce Melody na harana karakano kinda bya ariko atubeshye indabyo se kandi yigeze umuserivi twamutse umuseriveri ni marene se yari marene ase twamwe oya arano yarakotoye bya ko musa cyane protocole eh aho ngaho nabonaga kabisa nyine haragafoto nabonye hagaranye n'abakobwa arimo no hagatisha nta nubwo yaje nk'umusani byibuza ngo yifate nk'umusani wende indabo ziheza abapape ku ruhande gutya wimbwa afata indabo mana ariko harakantu nabonye waraye nubwo abantu benshi bategeze bakitaho ewan hari ukuntu Kiss Daniel yari kuza ariko yari no suza abantu urana nyine ubanza gusuza umuntu wakuzanye ako Bruce Melody amugeze mbona nanamuzi nimba yaramusuje nabonye nimba ongera ngo ntiyanamuribye nabonye bodyguard amwigeza yaramubwiye ati we peti uri kushaka iki bari bamufashe nk'abandi baturage ahubwo bagize ngo bikanze ko ari umunyamakuru uko abonye inda bafite bagize ngo nawe yaje gushaka amakuru cyabagize ngo buriya ni umuseriveri ushinzwe kwakira nyine abantu bavuye mu ndege bose nkakora abakora abakobwa bameze ngo kiwanye indege yashatse gukora akantu k'agatwiko yenda kugira ngo bamubone afata ya Barabas iwe bahita ngo ni Barabas ariko siya ni mu koko ni Barabas iri yari yayihagaze iruhande nyine aravuga ati ase ku buryo umusani ku buryo umusani uturutse muri Nigeria mani wa muhinda byo mani yes tubahaye ikaze rero mwebwe mukunda gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi nk'uko bisanzwe dutangiye tubifuriza amahoro y'Imana ndetse kandi nizera ko mumeze neza cyane amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza cyane iki kiganiro twagikoze ku munsi wa kabiri nago twabeshya kabisa wari umunsi mwiza cyane gusa twaramutse tubona imvura ishaka kugwa ariko birakomeza bigenda biranga ariko umunsi ukomeje kugenda neza akazuba karahari ewana nizere ko ari amahoro kabisa ibintu byose bimeze neza cyane yaba abaherereye hanze y'u Rwanda ndetse n'abari mu Rwanda yewe East Africa muri Africa West Africa za Canada za America nizere ko mwese mumeze neza cyane n'ahandi rero wahageze n'ahangaha kabisa nimba turakora subscribe ugomba kuyikora kugira ngo ibintu bigende neza cyane kuko tuba tugufitiye ibiganiro byinshi byiza cyane yes ngira ngo uyu munsi dufite umutumirwa kabisa ewana musore ko mbona witonze umva ni bisanzwe usanzwe witonda cyane ubu rero hari umuntu kubonye bwa mbere aravuga ati so noneho uyu muntu batuzaniye uyu muntu bimeze gute bakomeze batungurwa ndagira ngo wowe ubibwire mu kivugo cyawe saramonya numva bivuga oye ukabona bataratse bashayaye bivuze bavugije induru wowe wivuga gute ngewe uryo nivugamo usanga igikoresho cyanjye nuko nta kizanye mwa musanze ahantu nk'aha batuje ntari kuri tere ubu ngewe uryo nivugamo nyine kiretse ndi ku muziki kuko nsanzwe mvanga umuziki ngo nkibitangiye ariko ntago ndagera kure nkaba ndi sound engineer nkora ibintu bisanzwe nkagenda ntiyembera nshaka n'amakuru ndi bahirya no hari umuntu ucyumvishe ngo sound engineer man abantu benshi rega utagira ngo bazi bura n'indimi zo mu mahanga sound engineer ubundi bivuze iki mu kinyarwanda cyane mu kirundi oya ni icyongereza icyo bivuze mu kinyarwanda ni umuntu ukora setting ya sound wenda se ngewe urugero rw'aho nyikorera nkora setting sound mu bukwe nkora sonorisation ubwo rero ubwo
abenshi baje bajya mu bukungu bari bumbone ntago bari butungurwe wenda batajya batagera mu bukwe bari butungurwe ariko bagera mu bukwe baranzi benshi no kuvuga ngo wowe uri DJ ya niko babita harya bari abantu bacuranga mu bukwe wamwita DJ wamwita mu sound engineer iyo namazina yawe bose kuko aho ari umu DJ n'umutekinisiye byose akabikorera icyarimwe amazina yawe rera sanswe amazina yange sanswe nitwa Shimimana Jidi Shimimana Jidi ayo mazina yose wari uyishimiye ukimara kumenya ko bakwije Shimimana Jidi ayo mazina yose waravuze ati aya ngaha kabisa ni sawa yaranguye cyangwa wumvaga hari utundi tuntu twaburagaho ari ukuntu umuntu avuka ugasanga nyine ababyeyi bahisemo kandi iyo bahisemo nanjye nasanze kera yajyaga yanumva bavuga ngo Jidi ngo ntabwo ari izina ryiza ngo Jidi ngo wabisobanuye ngo Yuda ndabaga atakusiba iki kizina kweri dadi kuki yatinyitse kukingita nk'ibi nawe bitekereje gute ngo bavuga yuko ngo umuntu ngo wagambane Yesu ngo yitwaga ngo Jidi oya seri Yesu ariko bavugaga ariko nyine sinigeze mbyubakiraho nakomeje gutyo nyine numva ko bari ubuzima bisanzwe ariko ntabwo ari ryo izina ry'akazi nakomeje nafashemo nyine nk'ibisanzwe wasifata akazina kamwe uravuga ati kandi akazina kagomba gutwika kabisa ako kazina se ni akahe noneho ubundi izina ry'akazi nyine nitwa DJ Edison DJ Edison man warayahinnye se warayahuje cyangwa n'akazina bavuze ati akangaka katwika narayahuje nyine nafashe muri ya handi Jide urumva ko harimo A harimo D uhita ubihuza nkoramo Edison nubireba neza hari abagira ngo batabizi kubivuga neza banyita bavuga ko ari Edizo DJ Edizo kandi ntabwo aribyo ni Edison nyine nose ubundi waziyite Edizo hari ikibazo ubundi nasanze nashatse gukora umwihariko naragenda sacinga kuri social media nsanga abitwa ba Edison benshi ariko ndebye ba Edison nsanga ni barimo arimbarwa nanjye kamfatira ahangaha umwuga wanyu rero w'ubu DJ cyangwa se wenda wa sound engineer ubona bimeze gute ubona ari ahantu warangira urubyiruko ati muzi harimo amafaranga cyangwa nawe ubuvuga ati wahama njyenyine umva amafaranga ku muntu ubikora nyine abikunze ubikora warabyize kandi ukabikora nyine ufite intumbero bigira bikuvana bikakugeza kuko mpereye ku rugero nk'ubu ngubu mwarimu wanjye wanyigishije urwego ariho nanjye nirwo nifuza kugeraho kuko ntabwo ndarugeraho ubuntu asigaye asetinga sawundi ya indi yo ku rwego rw'igihugu bamwita Yves niwe wakwigishije niwe wanyishe niwe mwarimu wanjye tumushimire cyane kabisa ahari hose yarakuremeye wallahi ibintu yankoreye yaguhinduriye ubuzima yarambwiye ati wowe peti niba ufite ubwenge ufite mu mutwe ibintu bizakugira akamaro byigwa bikunze rimwe na rimwe nkazanza n'ubugoryi byawe undi muntu aba akiri mutoya yiyumva agira gute ati ibintu biragoye kuko gukora setting ntabwo ari ibintu ugera gutyo ngo uhite ubyirukankamo ngo ubone birakoze ni ibintu bisaba imibare bisaba gutekereza cyane ukabiha umwanya ukagenda wihugura ubona twagendaga tujyana ahantu hatandukanye kuri tere akambwira ati hari ukuntu rero ubu ugitangira ugashaka ngo ukore uhembwa nka mwarimu nibyo abantu benshi dupfira nanjye niho napfiraga akambwira ati wowe ntabwo watangiye ubona amafaranga ariko witwaye neza ukagira ukabanza ukabimerita hari igihe amafaranga nawe yazageza wenda nagiye nitwa nabi simbyumve neza ariko uno munsi wa none nirwo ndi kubona inyungu wenda ni ibintu byiza cyane byanze bikunze birumvikana urimo kumva hari abantu benshi baba bavuga ati wenda se buriya kujya kuba DJ ukagicuranga mu bukwe ntiwajya utahira kurya no kunywa ugasanga umuntu araje ngo ni DJ ariko bikarangira kumubwira ati akira ibiryo mana utaya nawe akavuga ati wenda ni gutyo aho ngaho ntabwo aba arimo ikibazo wenda ikibazo baba kiba kirimo kandi iyo wagiye muri ibyo ngibyo ahubwo wagira ngo se uwo mwanya urabona wo kujya kurya wagu wabona umwanya kujya kurya kuko uba uri kuri migiseri kandi baba bagukeneye buri kanya niyo mbaba bari kuvuga ijambo ntabwo wava kuri migiseri kandi ubukeneye igaraje ya buri kanya mikorofone ishobora kuba ijemo hayi nyinshi cyangwa se ibigenze gute ukaba ugomba kuri migiseri ugira gute ukina n'indirimbo uwo mwanya rero aba DJ nta nubwo wabona ni ibintu byumvikana cyane wenda ngira ngo
muri uku kwezi gushize wabonye mwenda nk'ibiraka nka bitanu sibyo wabonye nk'ibiraka mwenda nka bitanu ndashaka unkuri urutonde rw'indirimbo nk'eshanu abantu bagiye bagusaba umbwire n'impamvu wenda wutekereza umva ko wenda abantu wenda bayikunze uvuga ati ino ndirimbo ngiye mbona barayikundiye kintu cyangwa gutya na gutya ndagira ngo unkuri urwo rutonde mu nyarwanda se cyangwa bizimana n'izo hanze aho hose wabitewe n'ukuntu bagiye bagusaba indirimbo nimba ari nyarwanda gusa ubwo it's okay cyangwa se nimba ari indirimbo z'ahandi wefa kuba gusa indirimbo eshanu gusa oh hari arugurutya muri reception hari indirimbo abagenzi bakunze kugenda binjira w'inyona iyo binjiye muri reception bagira indirimbo binjira aho babyina hari ino ndirimbo Sugar Can hari yayibangije za Buga hari no wahara wenda mu kirori hagati naho ugasanga iyo abantu bageze kubyina kiro cyakiro cyanya cyo bita after party inana ugasangira yoboye nayo inana ya crisis kabisa biri ku muyoboro irango mani neza byatari rwose usanga utayishyizemo ahubwo barakubwira ati byicurangira byigumanye turarwana kabisa izo ndirimbo ko numva sinyinshi arizo hanze wa nyinshi rega muziki yo mu Rwanda nawe urimo neza ariko urebye ku rwego rw'aba Nigeria baturi imbereho uvuza ku kantu itumyibutsa ejo bundi hari umuhanzi waje hano mu Rwanda iyo ndirimbo waruvuze yitwa Buga Ewana ejo bundi yaje hano mu Rwanda ngira ngo Bruce Melody nawe yari ahabaye kabisa ku kibuga cy'indege yari yazanye indabyo abantu baramwihaye baravuga ati Bruce Melody noneho aduteje abantu icyamamare dufite mu Rwanda ni gute kuko kijyana indabo gutya gutya na gutya kari akantu warakabonye umva kari akantu bakabonye nayo nanahibereye ndeba neza nanjye rero imana naje kureba icyo cyamamare umuntu w'umudije ndavuga ati reka ndebe ikintu cyari nanjye ndeba aho bibera ndeba aho biherere uko bimeze umusaza wacu rero mana Melody koko mana yanjye asubrani aduteje ubu hari gare haragari ari ukuntu umuntu ashaka gutera utambwe imbere ya Kizza Daniel ari ukuntu umuntu ashaka gutera utambwe ngo yambuke inyanja kandi utarambuka n'umugezi byayo ndibita umugezi mugihe wumva ko umugezi n'inyanja bitandukanye se wajya kwambuka inyanja utarambuka no mugezi kwebyo byashoboka rero Bruce Melody na harana karakano kindabye ariko atubeshye indabye se kandi yigeze umuserivi twamutse umuseriveri ni marene se yari marene ase twamwe oya arantu yarakotoye bya ko musaza cyane protocole aho ngaho nabonaga kabisa nyine haragafoto nabonye hagaranye n'abakobwa arimo no hagati sha nta nubwo yaje nk'umusani byibuza ngo yifate nk'umusani wende indabo ziheza abapape ku ruhande gutya wimbafata indabo mana ariko harakantu nabonye wanaye nubwo abantu benshi bategeze bakitaho ewana hari ukuntu Kizza Daniel yari kuza ariko yari no suza abantu urana nyine ubanza gusuza umuntu wakuzanye ako Bruce Melody amugeze mbona nanamuzi nimba yaramusuje nabonye nimba ongera ngo ntiyanamuribye Bana nabonye bodyguard amwigeza yaramubwiye ati we peti uri kushaka iki bari bamufashe nk'abandi baturi ahubwo bagize ngo bikanze ko ari umunyamakuru ko abonye inda bafite bagize ngo nawe yaje gushaka amakuru eh cyaba yize ngo buri ari ni umuseriveri ushinzwe kwakira nyina abantu bavuye mu ndege bose ngakora bakora bakoga babameze ko kiwo ndege yashatse gukora akantu kagatwiko yenda kugira ngo bamubone afata ya Barabas yiwe bahita ngo ni Barabas ariko sira ni mu bako ni Barabas iri yari yayihagaze iruhande nyine aravuga ati ase ku buryo umusani ku buryo umusani uturutse muri Nigeria mani wa muhinda byo mani uri umusani nawe mugenzi we ntago bibaho ntago bibaho nange nubwo se ndi umuhanzi ndacuranga imiziki ariko birabiro ntago nangiye kwakira umu DJ uyo ndo uri ku rwego rwo hejuru ase wamushyira indabyo ntago namushyira indabyo kwe ahubwo inda waze aba papi wenda ugahagarara ubwo ati giye gutya na gutya nange ndi umusani gutya koma na big up riga mukanaganira utuntu duke hari ni ibintu ubona bidahugura n'ese ubona ubona Bruce Melody agiye arashaka gucira ingana Kiss Daniel byibuze atanacira ingana Diamond ibyo bintu bibaho kuyisubihura se oya ngiye nabonye ewa nahise mbona ewa na Kiss Daniel mbona yasa mucaho ewa mbona Bruce Melody nagiye inyuma noneho abantu baherekeje nahise kubyuze ndabagenda baganira utuntu tw'uduproje bakagenda bavugana ati gutya na gutya bimeze gutya ariko proje mita mbona Bruce Melody agiye inyuma mu bafana reka habe ngana murewe byuza ngana musuhuze kwa kunda basani banasuhuzanya banavugane nako nako gafotara kajyanye usiye fotara yo gezeho n'icicikanya bari kumwe byibuza uza basenda bari kumwe eh nkabonye bakunda mugira hose iyo foto cyangwa wenda mbere y'igitaramo eh ntako bibaho eh sha basa ariko bya baramukatiye bya danger ahantu kuko sha nabonye ariko n'igitaramo cyabo cyaratsinze urakagira amahirwe ngo umuntu agukatire mwana avuganye
ariko suriya ntibanavuganye byibuza ngo anamukatire ngo amenye ko yamukatiye yamuciye nta nubwo yamuciye amazi mbese nyine ntago muzi mu wasani bazwi nakamo oya bura wasanga wenda yarafite n'ikibazo rego menye ko rega yaramaze ga n'iminsi rega afungiye muri Tanzania kis Daniel urasi ni wasanga wenda aricyo kibazo kare bya ntawe bihuriye ahubwo uram Bruce Melody we nabanze mani nabanze yubake na arabona kuko mu gihugu yaradufashe mu gihugu turimo rwose ngoma ziziraga asubundi yavugana yavugana abantu bahamaga kis Daniel bakamubwira wenda bakamupresenta bakavuga ati ari umuhanzi hano ukomeye hano mu gihugu dufite wa ewa na wa mbere uramubona muraza kuvugana nyine muganire utundukira na wakene experience yagukuraho wende bakamukorera ku kantu akugira ngo bamufate nk'umuntu umana usanze nabonye bodiga dukuta ari kumusunika onye kuri bodiga dokizanye bamufashe nk'andi baturage basanze nyine bafana basanzwe wende babamo nk'abafana n'umufana nyine nawe yamubonaga nk'umufana nyine wewe yaje kureba icyamamare kije mu gihugu eh yaza kuba ari umusanazi ntago yaramuciye ngo yigende atanamurebye n'ijisho byibura atanamuzi se wanamuha atanamuzi bira bintu byibuza ngiye bira ukuntu nabitekereje ubundi kuvuga ngo refu yadushyize abanyarwanda twese ukuntu nabitekereje bira bintu byibuza byakagiragejwe byibuza na Midi cyangwa na DBN abo bantu ndizo ndi umuntu ugize kubigerageza gatwika gahura ne Davido kemeza abantu ni Jay Polly nuko yiciriyeho yigenze murabizi ko Jay Polly we banagenye no kuri stage n'indirimbo rega yari hari indirimbo yari hari wari ko ndinda nuko umusaza bitamugendekeye neza ubuzima akaba yarabuvuyemo ariko byibuza buri n'umusobanuro niho twavuga ngo Jay Polly niho akoze akantu karenze akantu gakomeye cyane nta Tom Cruise kwigeze kubikorara Kesani Kingston uramwibagiwe akakanya bakoranye korabo nubwo nazi nimba iki abayo ndirimbo none melody byibuza urwego byoza yagerageza usanga nyamara harimo surprise byibuza yagerageza kuri ba Omareyi akagerageza kuri ba Dekure ba bandi baje akagerageza kuri Barema nyamara usanga harimo surprise arahantu wasanga badukubise korabo y'umuriro ikabi y'ibihe byose cyari ibintu bireba nawe ukabona nyine ukabona ko bishoboka hane ni bidashoboka bivuga rwose kabana ntago bishoboka oya wenda akareka dutegereze wenda tugase wenda inyuma ho gatoya wenda kuri umwuga wawe w'ubu DJ nagira ngo wenda utubwire amafaranga angahe ushobora gukorera na amafaranga angahe wenda ushobora gukorera utajya munsi wenda kubyo umuntu aguhamagara kubyara ati ndashaka kuncurangira mu bukwe bwanje cyangwa se mu kirori cyanje na amafaranga angahe wamuca o kubijyanye n'abakiriya kuvuga ngo yicire kiniki icyambere umuntu akora wirinda kwigira hejuru wirinda kwigira umuntu urenze kuko iyo mukiriya guhamagaye mu murabiganira mukumvikana ntumuhindukaye nayo nta guhinda rero numva ngo nta kuvuga ngo tuba twarashyize ibiciro bizwi nk'uko tuvuga ngo ingisase ngigeze kuri aya ngango birazwi mu gihugu hose umuntu bitewe n'ubushobozi bwiwe umuntu avugana kamuca amafaranga mukumvikana bigakunda mugakorana ni ibintu byumvikana cyane bisaba kuba yifitiye wenda ibyuma se cyangwa se ibyuma uranabyifitiye muravuganira hamwe wowe ukazana n'icyuma cyawe cyangwa bisaba kuba kifitiye wowe ukazana wenda mashini yawe ugacuranga ibyawe ukigendera umbaje neza cyane oya sound tuba tuyifite ushaka ngo nze ngenyine ndi umudije gusa naza nabyo birakunda niyo ushaka na sound tukakorana byose sound yo turayifite yuzuye neza cyane meze neza tukagukorera ukame bikagenda neza abantu baza kuba babone no sura yange ahantu nagiye nkurira bara batanga ubuhamya kuko ahantu nagiye nkora hose sound meze neza twagiye dutanga sound meze neza wenda naza nko gutanga aka video nko kuri iyi channel yanyu mukagashyiraho bakareba ukuntu abantu babizihiwe ikuntu bamemeze babishimye cyane mikorofoni zacu kuntu ziba zivuga neza aho uri hose mikorofoni idacika apana ya mikorofoni utambuka umusaza agera hariya hirya igacika emusi yatambuka agiye hariya hirya igacika kamujabuka akayibura bese amajwi yagiye ugasanga ikintu kirapfuye twebwe dufite za mikorofoni za mbere zikurura neza nta kibazo igomba kugira sound yanyu bayita ngo kino nundi bayita DJ Addison cyangwa hari company ukoreramo wenda mufite sound yanyu kuno bayita no musi wa none aho nazamukiye muri company y'inkera inkera ya cyusa baramuzi aririmba gakondo wa undi w'umuhanzi ko numva birenzera mwana gafasha ahubwo cyusa niwe nkorera ariko bitabuje ko n'abandi bafite amasound bakorera
iyo cyusa nta biraka afite hari giye wadafite biraka bya sound ariko afite ibyo kurimba gusoko ibyo kurimba ntaga bibura bari furu baramuza ahantu hose abahari ubwo nabandi rero baramamagara tugakorana nta kibazo ubu rero wenda iki gihe kandi turi kuvugana sibyo hari nk'umuntu wenda w'umukobwa cyangwa se w'umugore uri kukureka akavuga ati kara gasore ndabona kabisa nta kibazo cyako wamwemera cyangwa ufite sheri cyangwa ufite umugore bimeze gute bihagaze gute ibintu bisigare hatarira yes nawe se uringana amakirambi ibintu by'inkundo sigaye mbona ari danje kabisa eh ari ukuntu sigaye ubona iminsi ya none se ko ari hataye nubwo tutaho bukwe ariko ngiye ibintu ntago nabaye mvuze ati reka mbaze nishakira amafaranga hano wajya gutereta umwana w'abandi nta nica umufite se ubwo ngubwo yes reka nese ufite ubwoba bw'amafaranga bro nese abakobwa bino minsi wamuzanaho ukamubwira ibintu by'amagambo gusa wayimuzanaho reka ntago bishoboka utajya umubwira ati ndamukunda gusohokana aho bibera hariya na hariya nibyo na gutya ukaza umubwira gutyo gusa ni ukuvuga nka kandi tuvuye ku DJ Edison nta mugore afite nta na share afite kabisa akufite umwana wapi nta na kimwe ufite mani kukabije ega imyaka iracyahari imyaka iracyahari harabunjya mbona nkungu bakuru banjye bafite imyaka za 26-25 gutyo nkambona nabo bakiri singa biza bite biruga bagenda mu muhanda bavuga ngo tuzaba dutegereje ngo turebe ngewe ndi hasi yabo se ubu naba nimo nirukanka njyahe koko kandi ko mba mbona ni indore nkundo zino minsi zijyamo abazizi kuri ubu rero ufite iyihe gahunda uri gutegura iki uri gupanga iki muri ubwo budije bwawe se ni abantu wowe witegura gufasha nkuko nawe wafashijwe bihagaze gute nanjye nk'uko nafashijwe kandi nkaba ngikeneye n'ubundi bumenyi nanjye wenda abo tuba turi kumwe kuri tere amufasha nyine kuko sawundi ntabwo ari ikintu wakora wenyine nta muntu ugukenera aguhereza umugozi cyangwa se agutereza bafure ntabwo wabyikora na wenyine nyine uriya arimo bireba ari aho ngaho mpamvuye ati nawe birebe gutya na gutya nanjye niko nize nize teori nigana puratike byose ndabihuza imusa nawe ndabigira ati kandi ntabwo ngiye njyavuga ngo ndabizi ntabwo ndabigira kuko mwarimu wanjye muhamagare umunsi ku munsi mubwira ati se wantembereje hariya ahantu uri byiza nkaba ndeba kuko wiwe urwego ariho arimo arakora ya sawundi irinzi uno munsi ngiye nageraho nkibura niyo sawundi yo ku rwego rw'igihugu kabisa ni sound irenze cyane ino zina sound ziremereza mu bitaramo ubona nk'inkira setting iri mu bintu bitaramo nk'ari yatwemo tuvuga Kiss Daniel yaririmbiye hari ya rwa rwego nirwa bariho yabona gusetting ari ahantu ni ibintu bakora nk'iminsi ibiri cyangwa itatu mbere yuko ibyo birori biva iminsi itatu yose basetting a sound bayisetting iminsi itatu iriya nahezi ko ari ukuza umunsi umwe mucomeka shyushyushyu birangiye iri birenze bayisetinga nk'iminsi ibiri cyangwa itatu mbere y'uko icyo kirori kiba baza kureba bavuga ati biravuga neza cyangwa gutya nijyana nijyana bavuga ngo sound check bayicekinga n'abazaririmbiraho bakaza kumva arimo bivuga fresh cyane nta kibazo gihari bagafata location yabo ugera gute ubwo rero sound engineer yabo bari aho ngaho akaba yamaze gukotora buri kimwe zose mikora kumva ko zose ziriho neza amaritoro hariya yose yumva ko ari sawa urumva ko ibintu biba bitwara imyanya rero bisaba niyo mpamvu isaba iminsi ibiri kuri itatu ese buriya ubundi umu DJ ntabwo yabanaye umusiwano ubundi waha abantu umuziki utari no kuvuga utari kubabwira ya magambo bombokarate utwo tuntu ubundi ubwo ntabwo mpamvu mutufite cyane DJ ntabwo yavanga ubu DJ na umusi ubwo kugira ngo ubikore wenda warabyize uwo munsi byabayeho wajya ukora kimwe kuko ntabwo wajya waza kuri migiseri cyangwa kuri mashine nurangiza ngo ujye gufatana mikorofone ujye imbere ujye kumushyushya rugamba ntabwo wabivanga ntabwo byakunda ubwo se ugiye hari imbere usizemo indirimbo ugasanga irarangiye nta muntu hari hariho ngo ashyiremo indi waba ukotoye kabaye waba wabyibagiwe ukotoye kabisa ni ibintu byumvikana cyane wenda mbere y'uko dusoza nagira ngo wenda utubwire nk'iyo wenda ibyuma byapfuye ni wowe ubyikoreshereza cyangwa se urabyikorera ubu uri n'umutekinisiye wabyo biba bimeze gute kugira ngo ugere kuri bino bintu ni nako natangiye mwarimu wanjye mubona
bisaba nyine ngo wige kubicomeka kubikoresha ariko byibuze ntajya n'utuntu twibanze dupfamo twikorera aho kame mu nkumugozi ntago waceka mvuge ngo ndiruka singiye kumutekesi wapi witoteranya ukanye sinabona kuri migiseri havuyemo boti imwe ngo nshyuhe mu mutwe mvuge ngo ibintu birabaye birahiye cyangwa bigenze gutya kiretse nko kwakundi ampuri wenda ampuri yo yahiyemo imbere mvuga ati ndi wipfundure simenya ibyo ngibyo yahiye nibwo najya ku mutekinisi mbona bafure yahiye mikoromo imbere binsaba kugura indi cyangwa se kujya kubobinisha ari uko ibyo bita kubobina mikoro bita gusabye kujya kugura inshyashya ubwo icyo gihe nibwo nshobora kujya ku mutekinisi ariko utubazo tworoshye nk'utwa amasinyare amasipikoni ntabwo binsaba kujya ku mutekinisi ndagafungura nkareba ukareba ukuntu bimeze wenda urana serivisi nyinshi zaragutse ubu ngubu hari igishobora kuba uri mu Rwanda ugakorera n'akazi kawe muri Amerika abantu bari muri Amerika ukabahereza serivisi cyangwa bari hanze wowe ubwo DJ bwawe nta kuntu wabikora ukabikorera n'umuntu uri hanze ibintu byo online byo ntabwo byashoboka ntabwo byakunda ariko gucuranga byo birakunda mujya mubibona bano ba DJ bakuru wajya ubona nka DJ Maruna yagiye ajya live kuri Instagram akavanga umuziki ari live akaba kubitira kuri Instagram ari live oya bikavuga se yewe kamana yange byahatare ubwo abantu bakaryoherwa barabikora abantu ba Brian barabikora kuri Instagram live kabisa akajya aho akavanga umuziki uvuza abo ba DJ mita nibaza ubundi umu DJ wemera ninde umu DJ ufata nk'icyitegererezo ashobora kuba ari uwo mu Rwanda cyangwa ari n'uwo hanze ntabwo mvuze wenda ngo uvuge ngo uwo mu Rwanda ngo cyangwa se ngo wahe wenda ashaka kumbwira uwawe tu ku mutima wawe aba DJ se ko nemera binjira ko mbona abatipi binjira babikora mbona bakwemeza noneho Brian uri hariya wiwe nawe akavanganamo n'agatwiko mana ari ukuntu umuntu afite impano ebyiri cyari mu uriya umumeri mbere n'umumeri n'umukobwa mana Brian we afite impano ebyiri afite agatwiko afite no kuvanga umuziki kandi byose akabikora arabikora kandi ko barabizi ndabona nyine muri Rayon Sports Day ewan babonye ibintu arimo akorera Nari mpari hariya ni haganira mwarimu wanjye gutyo nyine tu muri kwirebera turi kumva nari kubikora mwarimu wanjye no wari wakoze sound hariya wari waseti inzira sound hariya even waruhari nari waseti ako mpari kugira ngo ugere hari abrosa birenze birenze hari ni kofi ya danje ntabwo waza gutyo gusa niyo mpamvu mubwira nyine nange ubu ngubu nta kintu ndamenye ndacyakeneye kuno mama ngiyena mwisheta hajya hose mwikurura uvuga ati ngenda naterura bafure boss nkuko natangiye nushaka ntumpembe ariko nanye nkeneye kumenya ibintu birenze bimeze gute nyereka nyereka kuko ntago nakwibye imyango biranze ngo nkora mu bukwe byango birarenze nanye nifuza kugera hari yari avuga ati rwarwega riho nanye ndugereho ubikore neza kandi uhacana umucyo ni ibintu byiza cyane wenda abantu bagiye bumva byinshi twagiye tuganira bura no muri comment wenda baza kugenda batubwira ati wenda ese uwo mu type gutya na gutya kumubona ni gute byanze bikunze icyo ni ikibazo babagomba kukubaza nanjye nava hangana kubajisha nk'umuntu agushaka umuntu agukeneye umuntu akeneye nyine kugukoresha kubona ibyo bikorwa byawe se kubona wenda izo project zawe hari n'abantu wenda usanga bavuga ati ewana ngiye mba nshaka umudije nk'uriya ukizamuka sibyo utari yumva cyane nyine ugikeneye nawe kumenya ugikeneye nyine harya navuga ati buriya wasanga uriya mudije regaca n'amakeya urumva byanze bikunze urimo kumva wowe ayo wamuca ntabwo ariyo n'abandi bamuca byanze bikunze wowe ufite uburyo nyine uko ugereranya ukaca makeya tu si ibintu byumvikana neza ndagira ngo noneho utubwire umuntu yakubona gute umuntu agukeneye yagusanga hehe umusobanurire muri rusange kugira ngo umuntu ugushaka wenda kuryana kubona dukorera I Nyamirambo ariko na nimero nayitanga kuko telefone yanjye ni 0728 24 86 76 ku mbuga zose mba ndiho banagiye nshyiraho udusamari tw'ibyo nkora kuri Instagram nitwa DJ Disoni kuri Fibi naho niko nitwa
ugiye kuri TikTok ndiho ugiye kuri WhatsApp iyo nimero na ndatanze ino kuri WhatsApp wenda no kuri call ukamamagara tukagirana ko birumvikana wa mugani ayo uwo bose wanje yive yaguca ntaga ariyo ngiye naguca kuko muratandukanye urwego ariwo ntaga ariko ndiho ubwo nta numwe twananiranwa nyine tu akora bigakunda ane ibintu byumvikana cyane wenda hari abantu bari bibereye wenda mu nzu bicariye cyase bari kwirebera wenda kuri telefone bumva ikiganiro ndetse banakireba hari abari bari hanze wenda hanze y'u Rwanda muri East Africa cyangwa se muri West Africa cyangwa South Africa aho hose no hanze Africa hari abantu nyine bari badukurikiye benshi wowe uzindi muzingahe ngewe na narize ariko sinabashije kujya ngo nkuri cyane ndimi nyinshi mvuga ikinyarwanda wenda n'icyongereza ni ibintu byiza cyane hari igihugu wenda kindi wari wajyamo kitari u Rwanda igihugu nyakigiyemo Congo Uganda hose nahageze nyine tu hose warahageze wagiye ugiye mu kazi se cyangwa wari ugiye wenda kwitarasiriza cyangwa kwitemberera nk'abandi bose aho nagiye ngiye gutembera ngiye gutembera ariko mba numva yuko na sometime y'igihe kizagera nkagendayo no mu buryo bw'akazi ubu ufite icyizere kabisa n'ibintu byiza cyane wenda mbere yuko dusoza niki wabwira abantu niki wadusaba niki wasaba abantu bari bagukurikiye gira muri makeya aga speech gato yubabwira ikintu nabwira abantu badukurikiye icyambere nababwira nuko kugira ngo ugire aho ugera nuko bigusaba kugira ibyo utakaze kwigomwa igihe ukigomwa imbaraga wenda ukigomwa n'ibindi bintu byose n'amafaranga wenda wavuga ngo ushaka kuko iyo ugitangira umushinga cyangwa ugitangira gukora ikintu ntabwo ushaka kuvuga ngo urakibonamo amafaranga wifuza yego iyo ugiye gutangira gutyo uba wakishe uratangira uruvunika utahira ubusa ugira gute nkuko nabivuze byanga bagutuka bavuga ati ntacyo maze uri gukora ibiki ariko ejo iyo watangiye kubona ikofi mana nawe wabiriyeho se bavuga ati byibuza akazi naka ngaka ubwo rero niyo mpamvu nashishikariza abantu bose nimba ugiye gukora ikintu ubona ko kugikunze kuko njye nabigiyemo mbikunze ndavuga ati byanga bikunda ibi bintu byajya inyagirwa cyangwa ngire gute untuke cyangwa ugire gute ugomba kubibyaza umusaruro nibyo nabonye rero umunsi wa none ndi kugenda mbona umunsi ku munsi yes ngira ngo wenda we wari udukurikiye nizere ko kabisa ikiganiro cyari cyiza cyane uyu munsi twari kumwe na DJ Edisoni ewana umutice wa mbere hano mu Rwanda ndamwita wa mbere kubera ko mu bantu bose bari kuzamuka niwe mu DJ wa mbere ubwo abagezeyo abo ntago tubazi yes ngira ngo wenda afite byinshi agiye atubwira kandi mu by'ukuri byubatse bamwe mu Banyarwanda ndetse n'urubyiruko muri rusange kubera ko yihangiye umurimo aravuga ati njyewe ndangije kwiga ariko nta kindi kintu mbona hano hanze nakora nubwo mu by'ukuri ibyo nize mu mashuri atari byo ngiye gukora ariko nshobora kwiga undi mwuga kandi wambeshaho mu by'ukuri nk'aba DJ yes yazi kubitamo rero abo mu DJ Ewana kandi byanamuhiriye byanze bikunze no misiri imbere muzamutangira kumubona mu bindi bitaramo binini cyane kabisa byiza birimo n'abastari byanze gukunze nawe muzagenda mubona yababwiye imbuga nkoranyambaga yuko aziriho yaba Instagram Facebook yewe no kuri TikTok ahantu hose arahari ahose wahamusanga ukanamwandikira ukanamuganiriza wenda akagira n'ikintu akubwira yaba kubufasha cyangwa se kubumenyi yagusangiza yes ngira ngo wenda nahangaha dusoreje ikiganiro ibiganiro byo nubundi bihora biza ni buri munsi ewa namukanya harajya ikindi byanze bikunze ntabwo mwakicwa n'irungu duhari yes reka tubashimire rero naho ubutaha ibiganiro nk'ibi ngibi yes tubahaye ikaze rero mwebwe mukunda gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi nk'uko bisanzwe dutangiye tubifuriza amahoro y'Imana ndetse kandi nizera ko mumeze neza cyane amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza cyane iki kiganiro twagikoze ku munsi wa kabiri
nago twabeshya kabisa wari umunsi mwiza cyane gusa twaramutse tubona imvura ishaka kugwa ariko birakomeza bigenda biranga biranga ariko umunsi ukomeje kugenda neza akazuba karahari ewana nizere ko ari amahoro kabisa ibintu byose bimeze neza cyane yaba abaherereye hanze y'u Rwanda ndetse n'abari mu Rwanda yewe East Africa muri Africa West Africa za Canada za America nizere ko mwese mumeze neza cyane nahandi rero wahageze nahangaha kabisa ntimba turakora subscribe ugomba kuyikora kugira ngo ibintu bigende neza cyane uko twa tugufitiye ibiganiro byinshi byiza cyane yes ngira ngo uyu munsi dufite umutumirwa kabisa Ewana musore ko mbona witonze umva ni bisanzwe usanzwe witonda eh cyane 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 eh ubu rero hari umuntu kubonye bwa mbere aravuga ati so noneho uyu muntu batuzaniye uyu muntu bimeze gute eh bakomeze batungurwa eh ndagira ngo wowe ubibwire mu kivugo cyawe saramunya numva bivuga ukabona bataratse bashayaye bivuze bavugije induru wowe wivuga gute nge uburyo nivugamo usanga igikoresho cyanjye nuko ntakizanye mwa musanze ahantu nkaha batuje ntari kuri tere ubundi nge uburyo nivugamo nyine kiretse ndi ku muziki eh ko sanswe mvanga umuziki nkunye bitangiye ariko ntago ndagira kure nkabandi sound engineer nkora ibintu bisanzwe nkagenda ntembera nshaka n'amakuru ndi bahegera eh no hari umuntu cyumvishe ngo sound engineer man abantu benshi rega utagira ngo bazi burani n'indimi zo mu mahanga sound engineer ubundi bivuze iki mu kinyarwanda cyane mu kirundi oya ni cyongereza icyo bivuze mu kinyarwanda eh n'umuntu ukora setting setting ya sound wenda se ngewe urugero rwaho nyikorera nkora setting soundi mu bukwe nkora sonorisation ubwo rero ubwo abenshi bajye bajya mu bukungu bari bumbone ntago bari butungurwe wenda batagera mu bukwe bari butungurwe ariko bagera mu bukwe baranzi benshi ni ukuvuga ngo wowe uri DJ ya niko babita harya bari abantu bacuranga mu bukwe wamwita DJ wamwita mu sound engineer iyo namazina yawe bose kuko aho ari umu DJ n'umu technician byose akabikora icyarimwe amazina yawe rera sanswe amazina njye sanswe nitwa Shimimane Jide Shimimane Jide ayo mazina yose wari uyishimiye ukimara kumenya ko bakwije Shimimane Jide ayo mazina yose waravuze ati aya ngaya kabisa ni sawa yaranguye cyangwa wumvaga hari utundi tuntu twaburagaho ari ukuntu umuntu avuka ugasanga nyine ababyeyi bahisemo kandi iyo bahisemo nanjye nasanze kera yajyaga yanumva bavuga ngo Jide ngo Jide ngo ntago ari izina ryiza ngo Jide ngo wabisobanuye ngo Yuda ndabaga ati ko si iki kizina kweri dadi kuki yari itinyitse kuki ngita nk'ibi bintu nabitekereje gute ngo bavuga yuko ngo umuntu ngo wagambane Yesu ngo yitwaga ngo Jide oya seri Yesu ariko bavugaga ariko nyine sinigeze mbyubashyiraho nakomeje gutyo nyine numva ko bari ubuzima bisanzwe ariko ntago ariryo izina ry'akazi nakomeje nafashemo nyine aka nk'ibisanzwe wasifata akazina kamwe uravuga ati kari akazina kugomba gutwika kabisa ako kazina se ni akahe noneho ubundi izina ry'akazi nyine nitwa DJ Edison DJ Edison man warayahinnye se warayahuje cyangwa n'akazina wavuze ati aka ngaka katwika narayahuje nyine nafashe muri handi Jide urumva ko arimo A arimo D uhita ubihuza mpita mbihuza nkoramo Edison nubireba neza hari abagira ngo batabizi kubivuga neza banyita bavuga ko ari Edison DJ Edison kandi ntabwo aribyo ni Edison nyine nose ubundi waziyite Edison hari ikibazo aya nasanze nashatse gukora umwihariko naragenda sacinga kuri social media nsanga abitwa ba Edison ni benshi ariko ndiyebye ba Edison nsanga ni barimo ari mbarwa ubwo nanjye kamfatira ahangaha umwuga wanyu rero w'ubu DJ cyangwa se wenda wa sound engineer ubona bimeze gute ubona ari ahantu warangira urubyiruko ati muhuze harimo amafaranga cyangwa nawe ubuvuga ati wahama ngiye nyine umva amafaranga ku muntu ubikora nyine abikunze ubikora warabyize kandi ukabikora nyine ufite intumbero
bigira bikuvana bikakugeza kuko mpereye ku rugero nk'ubu ngubu mwarimu wanjye wanyigishije urwego ariho nanyi rwo nifuza kugeraho ko ntago ndarugeraho ubuntu asiga setting a sound ya indi ku rwego rw'igihugu bamwita Eve Ive niwe wakwigishije niwe wanyishije niwe mwarimu wanjye kandi tumushimire cyane kabisa ahari hose yarakuremeye wallahi ibi niyankoreye yaguhinduriye ubuzima yarambiye ati wowe peti nimba ufite ubwenge ufite mu mutwe ibintu bizakugira akamaro byigo bikunze imwe nawe nkazanza n'ubwo ryo bya bintu umuntu abakiri muto yiyumva agira gute ati ibintu biraguye kuko gukora setting ntago ari ibintu ugera gutyo ngo uhite ubyirukanka mu ngoro n'abirakoze ni ibintu bisaba imibare bisaba gutekereza cyane ukabiha umwanya ukagenda wihugura ubona twagendaga tujyana ahantu hatandukanye kuri tere akambwira ati hari ukuntu rero ubu ugitangira ugashaka ngo ukore uhembwa nka mwarimu nje ahantu benshi dupfira nanjye niho napfiraga akambwira ati wowe ntago watangiye ubona amafaranga ariko witwaye neza ukagiye ukabanza ukabimerita hari igihe amafaranga nawe yazageza wenda nagiye nitwa nawe simbyumve neza ariko no munsi wa none nirwo ndi kubona inyungu wenda ni ibintu byiza cyane byanze bikunze birumvikana urimo kumva hari abantu benshi baba bavuga ati wenda se buriya kujya kuba DJ ukabicuranga mu bukwe ni wajye utahira kurya no kungwa ugasanga umuntu araje ngo ni DJ ariko bikarangira ariko umuntu yatakira ibiryo mana utaya nawe akavuga ati wenda ni gutyo aho ngaho ntabwo abarimo ikibazo wenda ikibazo kiba kirimo kandi iyo wagiye muri ibyo ngibyo ahubwo wagira ngo se uwo mwanya urabona no kujya kurya wabura umwanya kujya kurya kuko uba uri kuri migiseri kandi baba bagukeneye buri kanya niyo mba bari kuvuga ijambo ntabwo wava kuri migiseri kandi ubukeneye garaje ya buri kanya mikorofone ishobora kuba ijemo hayi nyinshi cyangwa se ibigenze gute ukaba ugomba kuri migiseri ugira gute ukina n'indirimbo uwo mwanya rero aba DJ nta no kubabona ni ibintu byumvikana cyane wenda ngira ngo muri uku kwezi gushize wabonye wenda nk'ibiraka nka bitanu si byo wabonye nk'ibiraka wenda nka bitanu ndashaka unkwere urutonde rw'indirimbo nk'eshanu abantu bagiye bagusaba umbwire n'impamvu wenda wowe utekereza wumva ko wenda abantu wenda bayikunze uvuga ati ino ndirimbo ngiye mbona barayikundiye kino kintu cyangwa gutya na gutya ndagira ngo unkwere urwo rutonde mu nyarwanda se cyangwa ahari hose waba bitewe n'ukuntu bagiye bagusaba indirimbo nimba ari nyarwanda gusa ubwo it's okay cyangwa se nimba ari indirimbo z'ahandi wefa kuba gusa indirimbo eshanu gusa hari gutya muri reception hari indirimbo abageni bakunze kugenda binjira iyo binjiye muri reception bagira indirimbo binjiramo babyina hari ino ndirimbo Sugar Can hari yayibangije za Buga hari no Wahara wenda mu kirori hagati naho ugasanga iyo abantu bageze ku byinikiro cyakiro cyanyaba cyo bita after party inana ugasangira yoboye nayo inana ya crisis kabisa biri kumuyobora irangoma ni neza byatari rwose usanga utayishyizemo ahubwo barakubwira ati byicurangira byigumana turarwana kabisa izo ndirimbo ko numva sinyinshi arizo hanze wa nyinshi rega muziki wo mu Rwanda nawe urimo neza ariko urebye ku rwego rw'abanyigeria baturi imbereho uvuza ako kantu uhita unyibutsa ejo bundi hari umuhanzi waje hano mu Rwanda iyo ndirimbo wari uvuze yitwa Buga Ewana ejo bundi yaje hano mu Rwanda ngira ngo Bruce Melody nawe yari ahabaye kabisa ku kibuga cy'indege yari yazanye indabyo abantu baramwihaye baravuga ati Bruce Melody noneho aduteje abantu icyamamare dufite mu Rwanda ni gute kuko kijyana indabo gutya gutya na gutya kariya kantu warakabonye umva kariya kantu bakabonye nayo nanahibereye ndeba neza nanjye rero imana mwaje kureba icyo cyamamare umuntu w'umudije ndavuga ati reka ndebe ikintu cyahariye nanjye ndebe aho bibera ndebe aho biherera uko biba bimeze umusaza wacu rero mani Melody koko mana yanjye asuburani yaduteje ubu hari gare hari umuntu ashaka gutera utambwe imbere ya Kiss Daniel ariko umuntu ashaka gutera utambwe ngo yambuke inyanja kandi utarambuka n'umugezi bya bindi bita umugezi mu gihe wumva ko umugezi n'inyanja bitandukanye se wajya kwambuka inyanja utarambuka n'umugezi kwe byo byashoboka rero Bruce Melody na haranga kara kanu kindabye ariko atubeshye indabye se kandi yigeze umuserivi twamutse umuseriveri ni marene se yari marene ase twamwe oya arahantu yarakotoye bya ko musaza cyane protocole aho ngaho
nabonaga kabisa nyine haragafoto nabonye hagaranye n'abakobwa arimo no hagati sha nta nubwo yaje nk'umusani byibuza ngo yifate nk'umusani wende indabo ziheza abapape ku ruhande gutya wimbyafata indabo mana ariko harakantu nabonye waraye nubwo abantu benshi bategeze bakitaho ewan hari ukuntu kizaneri yari kuza ariko yari no suza abantu urana nyine ubanza gusuza umuntu wakuzanye ako brusimero damugezo mbona nanamuzi nimpa yaramusuje nabonye nimpa ongeraho ngo ntiyanamuribye Mbona nabonye bodiga adamwigeza yaramubwiye ati wefeti uri kushaka iki bari bamufashe nk'abandi baturi ahubwo bagize ngo bikanze ko ari umunyamakuru ko abonye inda bafite bagize ngo nawe yaje gushaka makuru eh cyabaye buriya uri hano mu seriveri ushinzwe kwakira nyina abantu bavuye mu ndege bose nka kora bakora bakoga bameze ko kiwa ndege yashatse gukora akantu kagatwiko yenda kugira ngo bamubone afata ya Barabasi we bahita ngo ni Barabasi ariko sira ni mu bako ko ni Barabasi yari yayihagaze iruhande nyine aravuga ati ase ku buryo umusani ku buryo umusani uturutse muri Nigeria mani wa muhinda byo mani uri umusani nawe mugenzi we ntago bibaho ntago bibaho nange nubwo sindi umuhanzi ndacuranga imiziki ariko birabiro ntago nangiye kwakira mu DJ wenda uri ku rwego rwo heshuru ase wamushyira indabyo ntago namushyira indabyo kwe ahubwo indabo waze aba pape wenda ugahagarara uvuga ati giye gutya na gutya nange ndi umusani gutya koma na big up riga mukanaganira utuntu duke hari ni ibintu ubona bidahugura n'ese ubona ubona Bruce Melody agiye arashaka gucira ingana Kiss Daniel byibuze atanacira ingana Diamond ibyo bintu bibaho kuyisubihura se oya ngiye nabonye ewa nahise mbona ewa na Kiss Daniel mbona yose amucaho ewa mbona Bruce Melody nagiye inyuma none abantu baherekeje nahise kubyize ndabagenda baganira utuntu tw'uduproje bakagenda bavugana ati gutya na gutya bimeze gutya ariko proje mita mbona Bruce Melody agiye inyuma mu bafana reka reka habe ngana murewe byuza ngana musuhuze kwa kunda abasani banasuhuzanya banavugane nako nako gafata arakajyanye usiye fata rero yigeze bona icicikanya bari kumwe byibuza byuza basenda bari kumwe eh hawa nyamwe mu gitaramo hose iyo foto cyangwa wenda mbere y'igitaramo eh nako bibaho sha basa ariko bya baramukatiye bya danjara hano kuko sha nabonye ariko n'igitaramo cyabo cyaratsinze urakagira amahirwe ngo umuntu agukatire mwana avuganye ariko suriya ntibanavuganye byibuza ngo namukatire ngamenye ko yamukatiye yamuciye nta nubwo yamuciye amazi mbese nyine ntago mu buzima wasani bazwi nakamo oya buriya wasanga wenda yarafite n'ikibazo rega umenye ko rega yaramazega n'iminsi rega afungiye muri Tanzania Kiss Daniel urasi ni wasanga wenda aricyo kibazo kare bya nta bihuriye ahubwo uramu Bruce Melody we nabanze mani nabanze yubake arabona kuko mu gihugu yaradufashe mu gihugu turimo rwose ngo amazi ziraga ase ubundi yavugana abantu bahamaga Kiss Daniel bakamubwira wenda bakamupresenta bakavuga ati hari umuhanzi hano ukomeye hari mu gihugu dufite wa ewana wa mbere uramubona muraza kuvugana nyine muganire utundukira na wakine experience yagukuraho wende bakamukorera ku kantu akugira ngo bamufate nk'umuntu mana usanze nabonye bodiga dukudari kumusunika wabonye kuri bodiga dokizanye bari bamufashe nk'andi baturage basanzwe nyine abafana basanzwe undi we nk'abafana nk'umufana nyine nawe yamubonaga nk'umufana nyine wewe yaje kureba icyamamare kije mu gihugu yaza kuba ari umusanazi ntabwo yaramuciye ngo yigende atanamurebye n'ijisho byibuze atanamuzi se wanamuzi ntanamuzi bira bintu byibuza ngiye bira ukuntu nabitekereje ubu ni kuvuga ngo refu yadushyize abanyarwanda twese ukuntu nabitekereje bira bintu byibuza byakagerageje byibuza na Midi cyangwa na DBN abo bantu byibuza ndi muntu ugize kubigerageza agatwika gahura ne David akemeza abantu ni Jay Polly nuko yiciriye ho yigenze murabizi ko Jay Polly we banagenye no kuri stage n'indirimbo rega yari hari indirimbo yari hari wari kwa wenda nuko umusaza bitamugendekeye neza ubuzima akaba yarabuvuyemo ariko byibuza buri n'umusobanuro niwe twavuga ngo Jay Polly niwe wakoze akantu karenze akantu gakomeye cyane natawe mu close kwigeze kubikorara Kesani Kingston uramwibagiwe aka kanya bakoranye korabo nubwo nazi nimba ikina abayo ndirimbo none Melody byibuza urwego byoza yagerageza wasanga nyamara harimo surprise byibuza yagerageza kuri bawo Mareyi akagerageza kuri ba Dekure ba bandi baje akagerageza kuri Barema nyamara wasanga harimo surprise harahanda wasanga badukumbise korabo y'umuriro ikaba y'ibihe byose cyari ibintu ureba nawe ukabona nyine ukabona ko bishoboka hane ni bidashoboka bivuga rwose kabana ntago bishoboka oya wenda akareka dutegereze wenda tugarutse wenda inyuma ho gatoya wenda kuri umwuga wawe w'ubu DJ nagira ngo wenda utubwire amafaranga angahe ushobora gukorera n'amafaranga angahe wenda ushobora gukorera utajya munsi wenda ku byo umuntu aguhamagara kubyo ati ndashaka kuncurangira mu bukwe bwanjye cyangwa se mu kirori cyanjye n'amafaranga angahe wamuca ku bijyanye n'abakiriya kuvuga ngo yicire iki n'iki icya mbere
umuntu akora wirinda kwigira hejuru wirinda kwigira umuntu urenze kuko iyo umukiriya guhamagaye murabiganira mukumvikana ntumuhinde kandi nayo ntaguhinde kero no mvango ntaho vango twatwarashyize ibiciro bizwi nk'uko tuvuga ngo ingisase ngigeze kuri ayangango birazwe mu gihugu hose umuntu bitewe n'ubushobozi bwiwe munavugana ukamuca amafaranga mukumvikana bigakunda mugakorana ni ibintu byumvikana cyane bisaba kuba yifitiye wenda ibyuma se cyangwa se ibyuma uranabyifitiye muravuganira hamwe wowe ukazana n'icyuma cyawe cyangwa bisaba kuba kifitiye wowe ukazana wenda mashini yawe ugacuranga ibyawe kigendera. Umbaje neza cyane oya sound twa twifite. Ushaka ngo nze ngenyine ndu mu DJ gusa naza nabyo birakunda. Niyo ushaka na sound tukakorana byose sound yo turayifite yuzuye neza cyane meze neza tukagukorera ukame bikagenda neza. Abantu baza kubibo kuba babone no sura yange ahantu nagiye nkurira. Bara batanga ubuhamya kuko ahantu nagiye nkora hose sound imeze neza twagiye gutanga sound imeze neza wenda naza nko gutanga aka video nko kuri iyi channel yanyu mukagashyiraho bakareba ukuntu abantu babizihiwe ukuntu bameze babishimye cyane mikorofone zacu kuntu ziba zivuga neza aho uri hose mikorofone idacika apana ya mikorofone utambuka umusaza yagera hariya hirya igacika MC yatambuka agiye hariya hirya igacika kamujabuka akayibura bese amajwi yagiye ugasanga ikintu kirapfuye twebwe dufite za mikorofone za mbere zikurura neza nta kibazo igomba kugira Sound yanyu bayita nguki nundi bayita DJ Edison cyangwa hari company ukoreramo wenda mufite sound yanyu kuntu bayita no musi wa none aho nazamukiye muri company y'inkera inkera ya cyusa baramuzi aririmba gakondo wa undi w'umuhanzi kunumva birenzera mwana agafasha ahubwo cyusa niwe nkorera ariko bitabujije ko n'abandi bafite amasound bakorera iyo cyusa nta biraka afite hari igihe abadafite ibiraka bya sound ariko afite ibyo kuririmba gusa kuko ibyo kuririmba ntago abibura biba ari furu baramuza ahantu hose abahari ubwo n'abandi rero baramamagara tugakorana nta kibazo ubu rero wenda iki gihe kandi kandi turi kuvugana sibyo hari nk'umuntu wenda w'umukobwa cyangwa se w'umugore uri kukureba akavuga ati kari agasore ndabona kabisa nta kibazo cyako wamwemera cyangwa ufite sheri cyangwa ufite umugore bimeze gute bihagaze gute ibintu bisigare hatarira nawe se uringana amakirambi ibintu by'inkundo sigaye mbona ari danje kabisa hari ukuntu usigaye ubona iminsi ya none se ko ari hataye nubwo dutaho bukwe ariko ngewe ibi bintu ntabwo nabaye mvuze ati reka mbaze nishakire amafaranga hano wajya gutereta umwana w'abandi nta n'icumu ufite se ubwo ngubwo nose ufite ubwoba bw'amafaranga bro nese abakobwa bino minsi wamuzanaho ukamubwira ibintu by'amagambo gusa wabimuzanaho reka ntabwo bishoboka utajya umubwira ati ndagusohokana aho bibera hariya na hariya nibyo na gutya ukaza umubwira gutyo gusa ni ukuvuga nka kandi tuvuge ko DJ Edison nta mugore afite nta na share afite kabisa akufite umwana wapi nana kimwe ufite oho nashira ufite zukagira kukabije ege imyaka iracyahari se imyaka iracyahari nabuze narabunya mbona nkungu bakuru banje bafite imyaka za 26 n'itanu gutyo nkambura nabo bakiri singa biza bite biruga bagenda mu muhanda bavuga ngo tuzaba dutegereje ngo turebe ngewe ndi hasi yabo se ubu naba nimo niruka nkanjye koko kandi ko mba mbona ninde uri nkundo zino minsi sijyamo abazizi kuri ubu rero ufite iyihe gahunda uri gutegura iki uri gupanga iki muri ubwo bu DJ bwawe se ni abantu wowe witegura gufasha nkuko nawe wafashijwe bihagaze gute nanjye nk'uko nafashijwe kandi nkaba ngikeneye n'ubundi bumenyi nanjye wenda abo tuba turi kumwe kuri tele amufasha nyine kuko sawundi ntabwo ari ikintu wakora wenyine nta muntu ugukenera aguhereza umugozi cyangwa se agutereza ya bafure ntabwo wabyikorana wenyine nyine uriya arimo bireba ari aho ngaho mbambwiye ati nawe birebe gutya na gutya nanjye niko nize nize tewe nigana puratike byose ndabihuza imunsi nawe ndabigira ati kandi nta nubwo ngenge mvuga ngo ndabizi ntabwo ndabigera kuko mwarimu wanjye muhamagare umunsi ku munsi mubwiye ati se wantembereje hariya ahantu uri kivuza nkaba ndeba kuko wiwe urwego ariho arimo arakora ya sawundi irinzi uno munsi ngiye nageraho nkibura niyo sawundi yo ku rwego rw'igihugu kabisa
Ni sound irenze cyane. Irenze cyane ino zina sound ziremereye zo mu bitaramo. Ubona nk'inkira setting iri mu bino bitaramo nkara hari yatwa mu tuvuga Kiss Daniel yaririmbiye. Hari ya urwego ni rwa bariho. Yabona gusetting ara hantu ni ibintu bakora nk'iminsi ibiri cyangwa itatu. Mbere yuko ibyo birori biba. Iminsi itatu yose. Basetting sound. Yaba basetting Mr. 3. Naheze ko ari ukuza umunsi umwe mucomeka shyushyushyo. Birangiye. Iri birenze. Bayisetinga nk'imisi iri cyangwa itatu mbere yuko icyo kiro kibo baza kureba bavuga ati biravuga neza cyangwa gucyana nijya njya numva bavuga ngo sound check bayichekinga n'abazaririmbiraho bakaza kumva arimo bivuga fresh cyane nta kibazo gihari bagafata location yabo yera gute we ubwo rero sound engineer yabo baraho ngaba akaba yamaze gukotora buri kimwe zose mikora kumva ko zose ziriho neza amaretoro hariya yose yumva ko ari sawa urumva ko ibintu biba bitwara imyanya rero bisaba niyo mpamvu isaba iminsi ibiri kuri itatu ese buri ubundi mu DJ ntago yabanaye umusiwano ubundi waha abantu umuziki utari no kuvuga utari kubabwira ya magambo bombokrati bombokrati tuntu ubundi ubwo ntago mpamvu mutufite cyane DJ ntago yavanga ubu DJ na umusi ubwo kugira ngo ubikore wenda warabyize uwo munsi byabayeho wajya ukora kimwe kuko ntago wajya waza kuri mixer cyangwa kuri machine nurangiza ngo ujye gufata na microphone y'imbere ugiye gukumushyushya rugamba ntago wabivanga ntago byakunda ubwo se ugiye hari imbere usizemo indirimbo ugasanga irarangiye nta muntu hari ngo iyo ngashyire imindi wabukotoye kabaye baba wabyibagiwe wabukotoye kabisa ni ibintu byumvikana cyane wenda mbere yuko dusoza nagira ngo wenda utubwire nk'iyo wenda ibyuma byapfuye ni wowe ubyikoreshereza cyangwa se urabyikorera ubu ni umutekinisiye wabyo bimeze gute aho kugira ngo ugere kuri bino bintu ni nako natangiye mwarimu wanjye mubona bisaba nyine ngo wige kubicomeka kubikoresha ariko byibuze ntagiye n'utuntu twibanze dupfamo twikorera aho kame nk'umugozi ntago waceka mvuge ngo ndiruka singiye ku mutekinisi wapi uhituteranya ubu sinabona kuri migiseri havuyemo boti imwe ngo nshyuhe mu mutwe mvuge ngo ibintu birabaye birahiye cyangwa bigenze gutya keretse nko kwa kundi ampuri wenda ampuri iba yahiyemo imbere mvuga ati ndi wipfundure simenya ibyo ngibyo yahiye nibwo najya ku mutekinisi mbona bafure yahiye mikoromo imbere binsaba kugura indi cyangwa se kujya kubobinisha ari uko ibyo bita kubobina mikoro bita gusabye kujya kugura inshyashya ubwo icyo gihe nibwo nshobora kujya ku mutekinisi ariko utubazo tworoshye nk'utwo amasinyare iyo amasipikoni ntabwo binsa kujya ku mutekinisi nagenda ngafungura nkareba ukareba ukuntu bimeze wenda urana serivisi nyinshi zaragutse ubu ngubu hari igishobora kuba uri mu Rwanda ugakorera n'akazi kawe muri Amerika abantu bari muri Amerika ukabahereza serivisi cyangwa bari hanze wowe ubwo bu DJ bwawe nta kuntu wabikora ukabikorera n'umuntu uri hanze ibintu byo online byo ntabwo byashoboka Ntabwo byashoboka ariko gucuranga byo birakunda mujya mubibona bano ba DJ bakuru wajya ubona nka DJ Maruna yagiye ajya live kuri Instagram akavanga umuziki ari live akaba kubitira kuri Instagram ari live oya bikavuga se yewe kamana yanjye biga byahatare abantu bakaryoherwa barabikora abantu ba Brian barabikora kuri Instagram live kabisa akajya akavanga umuziki uvuza abo ba DJ mita nibaza ubundi umu DJ wemera ninde umu DJ ufata nk'icyitegererezo ashobora kuba ari uwo mu Rwanda cyangwa ari n'uwo hanze nakumvuze wenda ngo uvuge ngo uwo mu Rwanda ngo cyangwa se ngo wahe wenda ashaka kumbwira uwawe tu ku mutima wawe aba DJ se ko nemera binjira ko mbona abatipi binjira babikora mbona bakwemeza noneho Brian uri hariya wiwe nawe akavanganamo n'agatwiko mana yari ukuntu umuntu afite impano ebyiri cyari uriya umumeri mbere n'umumeri n'umukobwa mana Brian we afite impano ebyiri afite agatwiko afite no kuvanga umuziki kandi byose akabikora uko arabikora kandi ko barabizi nabonye muri Rayon Sports Day ewana babonye ibintu arimo akorera Nari mpari hariya ni haganira mwarimu wanjye gutyo nyine tu muri kwirebera turi kureba nari kubikora mwarimu wanjye no wari wakoze sound hariya wawe wasetinze ra sound hariya even waruhari
ubikore neza kandi uhacane umucyo ni ibintu byiza cyane wenda abantu bagiye bumva byinshi twagiye tuganira bura no muri comment wenda baraza kugenda batubwira batubwira ati wenda ese uwo mutipe gutya na gutya kumubona ni gute byanze bikunze icyo ni ikibazo babagomba kukubaza nanje nava hangana kubajisha nk'umuntu agushaka umuntu agukeneye umuntu akeneye nyine kugukoresha kubona ibyo bikorwa byawe se kubona wenda izo project zawe hari nabantu wenda usanga bavuga ati ewana ngiye mbashaka ku DJ nkuriya ukizamuka sibyo utari utari yumva cyane nyine ugikeneye nawe kumenya ugikeneye nyine harije navuga ati bura wasangura mu DJ gaca na makeya urumva byanze bikunze urimo kumva wowe ayo wamuca nagari yo nabandi bamuca byanze bikunze wowe ufite uburyo nyine uko ugereranya ukaca makeya tu si bintu byumvikana neza ndagira ngo none utubwire umuntu yakubona gute umuntu agukeneye yagusanga hehe umusobanure muri rusange kugira ngo umuntu ugushaka wenda kuryana kubona oh dukorera inyamirambo ariko na nimero nayitanga na nimero nayitanga kuko telefone yanjye ni 0724 2486 76 ku mbuga zose mba ndiho panaragiye nshyiraho udusamari tw'ibyo nkora kuri Instagram nitwa DJ Disoni kuri Fibi naho niko nitwa ugiye kuri TikTok ndiho ugiye kuri WhatsApp iyo nimero na ndatanze ino kuri WhatsApp wenda no kuri call ukahamagara tukagirana ko birumvikana wa mugani ayo uwo bose wanjye yive yaguca ntago ariyo ngiye naguca kuko muratandukanye urwego ariho ntago ariko ndiho ubwo nta numwe twananiranwa nyine tu turakora bigakunda ane ibintu byumvikana cyane wenda hari abantu bari bibereye wenda mu nzu bicariye cyangwa bari kwirebera wenda kuri telefone bumva ikiganiro ndetse banakireba hari abari bari hanze wenda hanze y'u Rwanda muri East Africa cyangwa se muri West Africa cyangwa South Africa aho hose no hanze ya Africa hari abantu nyine bari badukurikiye benshi wowe uzi ndi muzingahe ngewe na narize ariko sinabashije kujya ngo nkuri cyane ndimi nyinshi mvuga ikinyarwanda wenda n'icyongereza ni ibintu byiza cyane hari igihugu wenda kindi wari wajyamo kitari u Rwanda igihugu nyakigiyemo Congo Uganda hose nahageze nyine tu hose warahageze wagiye ugiye mu kazi se cyangwa wari ugiye wenda kwitarasiriza cyangwa kwitemberera nk'abandi bose aho nagiye ngiye gutembera ngiye gutembera ariko mba numva yuko na sometime igihe kizagera nkagenda yo no mu buryo bw'akazi ubu ufite icyizere kabisa ni ibintu byiza cyane wenda mbere y'uko dusoza ni iki wabwira abantu ni iki wadusaba ni iki wasaba abantu bari bagukurikiye gira muri makeya agaspeech gato wabwira ikintu nabwira abantu badukurikiye icya mbere nababwira ni uko kugira ngo ugire aho ugera ni uko bigusaba kugira ibyo utakaza kwigomwa igihe ukigomwa imbaraga wenda ukigomwa n'ibindi bintu byose n'amafaranga wenda wavuga ngo ushaka kuko iyo ugitangira umushinga cyangwa iyo ugitangira gukora ikintu ntabwo ushaka kuvuga ngo urakibonamo amafaranga wifuza iyo ugiye gutangira gutyo uba wakishe uratangira uruvunika utahira ubusa ugira gute nk'uko nabivuze byanga bagutuka bavuga ati ntacyo umaze uri gukora ibiki ariko ejo iyo watangiye kubona ikofi nawe wabiriye hose wavuga ati byibuze akazi ni aka ngaka ubwo rero niyo mpamvu nashishikariza abantu bose
nimba ugiye gukora ikintu ubona ko kugikunze kuko njye nabigiyemo mbikunze ndavuga ati byanga bikunda ibi bintu byaje inyagirwa cyangwa ngire gute untuke cyangwa ugire gute ugomba kubibyaza umusaruro Yeah. Nibyo nabonye rero umunsi wa none ndi kugenda mbona umunsi ku munsi yes ngira ngo wenda we warudukurikiye nizere ko kabisa ikiganiro cyari cyiza cyane uyu munsi twari kumwe na DJ Edisoni ewan umutice wa mbere hano mu Rwanda ndamwito wa mbere kubera ko mu bantu bose bari kuzamuka niwe mu DJ wa mbere ubwo abagezeyo abo nago tunago tubazi yes ngira ngo wenda afite byinshi agiye atubwira kandi mu byukuri byubatse bamwe mu banyarwanda ndetse n'urubyiruko muri rusange kubera ko yihangiye umurimo aravuga ati ngiyewe ndangije kwiga ariko nta kindi kintu mbona hano hanze nakora nubwo mu byukuri ibyo nize mu mashuri atari byo ngiye gukora ariko nshobora kwiga undi mwuga kandi wambeshaho mu byukuri nkaba DJ yes yazi kubitamo rero abo mu DJ Ewana kandi byanamuhiriye byanze bikunze na umisiri imbere muzaba mutangira kumubona mu bindi bitaramo binini cyane kabisa byiza birimo n'abastari byanze gukunze nawe muzagenda aho mubona yababwiye imbuga nkoranyambaga yuko aziriho yaba Instagram Facebook yewe no kuri TikTok ahantu hose arahari ahose wahamusanga ukanamwandikira ukanamuganiriza wenda akagira n'ikintu akubwira yaba kubufasha cyangwa se kubumenyi yagusangiza yes ngira ngo wenda naha ngaha dusoreje ikiganiro ibiganiro byo nubundi bihora biza ni buri munsi ewa namukanya harajya ikindi byanze bikunze nako mwakicwa n'irungu duhari yes reka tubashimire rero naho ubutaha ibiganiro nk'ibi ngibi ciao ciao